Etape ya gatandatu ya Tour du Rwanda ihaguruka hangahe Rubavu igana Gicumbi ni etape itari ndende cyane ariko igoranye mu byukuri twayiteguye kuko kuri classement général byaratonaniye biragaragara ko nta kubona umwanya kuri classement général bigoye ubu ngubu rero nta kindi dukora turashaka gukora échappé kugira ngo ture ko twatsinda etape kuko mu ntego twa dufite iyo ngiyo ni isiga ishoboka numva rero turi gukoresha imbaraga zishoboka zose kugira ngo ture ko twatsinda etape.